Bibiliya ivuga iki? Bibiliya ivuga ngo igihe kiza kugera umwami akuza uwitwa Hamani amugira umutware mukuru, hanyuma umwami ashyiraho itegeko. Yes, ashimwe nshuti bavandimwe mukurikiye Rwanani Gospelers. Nkuko bisanzwe uyu munsi twongeye twagarutse tugarukanye ibyiza byinshi. Uyu munsi ndi kumwe n'umutumirwa w'umukozi w'Imana ukomeye cyane, wasizwe amavuta, naramutumiye aratwemerera, mbanje no kumushimira mwifuriza amahoro y'Uwiteka Imana. Namwe mbasaba ngo mukore subscribe kuri channel yacu, kugira ngo dukomeze tugende dutera imbere, ndetse nivuga butumwa ritera imbere, kuko iyo wakoze subscribe, iyo dushyizeho ikiganiro uhita ukibona uri uwa mbere, maze bigatuma ukireba ukagisangiza n'abandi, kandi tuba twashyizemo byinshi byagufasha, byinshi byiza. Niyo mpamvu tuba tugukangurira gukora subscribe, ndetse wibuke no gukora share mu gihe ubikunze, kugira ngo ubutumwa bugere hose. Rero nagira ngo nakire uyu muvugabutumwa turi kumwe, atwibwire ndetse atubwire n'aho yaturutse. Ni karibu. Yes, nitwa Nizimana Danieli, abandi umuvugabutumwa mu itorero rya DPR muri paruwasi ya Gahogo, mudugudu wa Ruvumera, hanyuma akaba ari itorero ry'akarere ka Muhanga, Rurembo rw'Amajyepfo. Abandi umusore, undi umukozi w'Imana, Imana ihamagaye kugira ngo tuyamamaze. Murakoze cyane. Amen, amen. Urakoze cyane Dani. Urakoze kwitabira ubutumire bwacu. Rero aha ngaha turi kumwe na Dani ni kuri Splendid Hotel. Hotel ibarizwa mu karere ka Muhanga, hotel nziza cyane, hotel uza bakakwakirana ubwuzu, hotel uza mbega ukaza wisanga na ahantu buri kimwe cyose urakihabona. Abaye ari inama runaka, imishinga runaka ishaka kuba yakora inama zitandukanye, ibigo iki mushaka ahantu mwakorera inama mu masare meza, mwayabona hano kuri Splendid Hotel. Ni ahantu uza rwose bakakwakirana ubwuzu. Ushaka amashambure mu gihe uri ku rugendo, cyangwa se hari n'indi mpamvu runaka iri gutuma mwifuza ibyumba runaka, niba ari inama zituma abantu baba mu mashambure, ni ahantu wabona amashambure meza. Rero ni ukuri nabashishikariza kuba rwose mwagana iyi hoteli, ni nziza cyane. So reka dukomeze rero gahunda yacu y'ibiganiro nkuko bisanzwe. Uyu munsi dufitiye umutumirwa, dufitiye byinshi byiza, ijambo ry'Imana, Imana yamushyize ku mutima, ndumva muri buze gufashwa cyane. Rero nakubwira mukozi w'Imana ngo ni karibu, urisanga. Murakoze cyane, turabashimiye. Rero mbere y'uko dutangira, nagira ngo utangire usenga Imana kugira ngo Mwuka Wera abane natwe muri ibi biganiro, kuko Mwuka Wera niwe muyobozi buryo cyane rwose. Tutamufite ntaho twagera. Okay, ni karibu rero. Murakoze cyane. Turagushimye Imana yacu, tugushimiye ko duhaye umwanya mwiza wo kugira ngo tuganire ku ijambo ryawe. Turagusabye kugira ngo ubane natwe, kandi Mwuka Wera w'Imana dushyigikire. Twe tuvuga nk'abantu, ariko Mwuka w'Imana akatuyobora. Niyo mpamvu dusabye kugira ngo Mwuka w'Imana ashyigikire ijambo ngiye kuvuga, ntaba ari njye wahubwa izina ryawe rihabwa icyubahiro, kandi ibyo mvuga ubiherekereshe imirimo n'ibitangaza, kugira ngo uwumva ubutumwa wese abwumve kandi abwiteho, kugira ngo buzabashe kumubera impamba n'urwego bizamugeza mu ijuru. Turagushimiye rero, shyigikira umuntu wese uri buze kumva iri jambo ry'Imana, kandi ukomeze kudufasha kugeza tugeze ku musozo. Tubyambaje mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Amen. N'ubundi rero tugiye guha umwanya umukozi w'Imana atangira avuga ijambo ry'Imana, ariko mbere y'uko dutangira, hari ikibazo nsigaye nkunda kubaza abantu, kuko numvise abantu benshi bajya bakitiranya, nkumva ntibarasobanukirwa. Hari igihe njya mbaza abantu ngo agakiza ni iki? Bo, agakiza ni impano y'Imana. Biba bivuze ko umuntu amaze kwitandukanya n'ibikorwa by'umwijima, hanyuma akinjira mu buryo bwiza bwo gukurikira Kristo. Agakiza ni icyo bisobanuye, kwitandukanya n'ibikorwa by'umwijima, ibikorwa bya Satani, hanyuma ugakurikira Kristo. Amen. Abantu benshi rero bajya babyitiranya, kumva ko ngo gukizwa ni ukuba navuye muri Catholique nkajya muri ADEPR, cyangwa nkava muri ADEPR nkajya muri Restoration, cyangwa nkava muri Restoration nkajya muri Zion Temple. N'andi matorero menshi ntabasha kurondora aka kanya, urabizi ko yabaye menshi cyane. Abantu niko bajya babyitiranya. Ese hari ahantu byaba bihuriye? Oya, ntaho bihuriye, kuko Bibiliya ivuga ko umuntu wese agomba kuba uwejejwe mu itorero abayemo, niko bigomba kugenda. Itorero ryose rya Kristo rifite umugeni, bivuze ngo ahantu hose uri, aho usengera hose, ubayemo uwejejwe, ntacyo byaba bitwaye. Gukizwa ni ukuva mu byaha ugakurikira Yesu.
koko ni jambo ry'Imana iravuga ngo mu mahanga yose ubaha Imana agakora ibyo gukiranuka Imana iramwemera cyane. Okay, gusa hari nubwo aho turi bijya bidufasha kuba twakongera ibihe byo kubana n'Imana sinana vera wendo uwakumva afashe umwanzuro wo kuvuga ngo mvuye muri iri toro ngiye muri iri bitewe n'ibyo wenda abona yanenze biri gutuma asubira inyuma mu buryo bw'umwuka nabyo bijya biba byiza cyane kuko biba ari byiza ngo ushaka dress yagufasha gukomeza gukura gukura mu buryo bw'umwuka ariko nanone ntuzumve ngo ngo ugiye niho azagufasha kwinjira mu ijo oya ushobora kujya mu itoro runaka nubundi utabasha gukizwa nkuko bikwiriye ntibigire icyo bikumanira rero ugomba kuba wowe ufite umutima umenetse nicyo cyonyine usabwa nikari w'umukozi w'Imana ndagira ngo utwigishe ijambo ry'Imana bitewe n'iby'Imana yagushize ku mutima nikari twongeye kubasuhuza tubifuriza umugisha w'Imana kandi Imana iraza kuduhana umugisha mu izina rya Yesu ku ijambo ry'Imana tugiye kuganiraho turaza kwifashisha ibyanditswe byera kandi ijambo ry'Imana niryo ritumye tubaho niryo ridukomeza mu buzima bwacu bwa buri munsi bwa Gikristo reka dusome ijambo ry'Imana rero dusanga mu gitabo cya Esteri ni kimwe mu bitabo by'amateka turasoma igice cya gatandatu hanyuma dusome umurongo wa 12 aranditse ngo hanyuma Mordekayi asubira ku irembo ry'ibwami ariko Hamani arihuta asubira iwe ababaye kandi yitwikiriye aherako atekerereza umugore we Zereshi n'inshuti ze zose ibyamubayeho byose nuko abajyanama be n'umugore we Zereshi baramubwira bati Mordekayi uwo ubwo utangiye gucogorera imbere ye niba ari uwo mu rubyaro rw'Abayuda ntuzamushobora ahubwo uzagwa imbere ye Mana duhana umugisha reka twongere dusome indi jambo muri icyo gitabo n'ubundi mu gice cya 9 turasoma umurongo wa mbere aranditse ngo ku munsi wa 13 ukwezi kwa 12 kwitwa Adari itegeko n'iteka by'umwami byendaga gusohozwa niwo munsi abanzi b'Abayuda bibwiraga ko bagiye kubagiraho ububasha ariko birahinduka Abayuda baba aribo bagira ububasha ku banzi babo Imana yacu iduhana umugisha mu izina rya Yesu hanyuma ndagira ngo tuganire kuri iri jambo ry'Imana nahaye intego ivuga ngo ubuzima bw'umukiranutsi Imana irabukurikirana ubuzima bw'umukiranutsi Imana irabukurikirana iyo tuvuze ubuzima bw'umukiranutsi tuba dushatse kuvuga iki umukiranutsi iyo amaze gukizwa cyangwa se umuntu amaze gukizwa akava mu byaha aba amaze kwinjira mu mubare w'abana b'Imana izi nkuru tumaze gusoma zitubwira kuri Esteri turaza kwifashisha iri jambo ry'Imana tumaze gusoma niryo tugiye kuganiraho hanyuma turebe uburyo ki Esteri yari muntu ki turebe yari ari mu kihe gihugu ni ibiki byamuranze mu buzima bwe bwo gukiranuka umuntu wese ushaka kugera ku rwego Imana imushakaho abagomba kunyura mu nzira yo gukiranuka kugira ngo Imana ibashe kumushyigikira reka turebe Esteri yari muntu ki Esteri bivuga ko yari umukobwa w'umunyagano akaba atarafite ababyeyi ariko rafite umubereye se wabo witwa Mordekayi ari we wamureraga mu buzima bwa buri munsi ndashaka kuvuga iki yarafite ijambo ry'Imana muri we yari yarabitse ijambo ry'Imana Dawidi yavuze ijambo rikomeye aravuga ngo nabitse ijambo ryawe mutima wanjye kugira ngo ntagucumura iyo umuntu abitse ijambo ry'Imana mu mutima we ntabasha gucumura ku Mana iyo umuntu afite ijwi ry'Imana iyo umuntu agendana n'ijwi ry'Imana iyo afite ijambo ry'Imana muri we nubwo yahura n'ibikomeye nubwo yahura n'imucinege ntabwo ashobora gusubira inyuma ahubwo akomeza aha gaciro icyo Imana yavuganye nawe cyane ko Imana ubindikorera umuntu umaze gukizwa itesha agaciro aho ava igaha agaciro iho umujyanye mbibutse ko aho umuntu ava harushwa agaciro cyane naho hajya Imana iduhana umugisha hanyuma Esteri rero yari mu gihugu cy'uwitwa Asuwerusi Asuwerusi yari umwami ukomeye Bibiliya itubwira ko yayoboraga ibihugu 127 urumva ko yari umuntu ukomeye hanyuma yari afite umugore mwiza Bibiliya ivuga ko yari umugore mwiza witwa Vashiti ariko akaba uyu mugabo witwa Asuwerusi yajyaga ategura ibirori bikamara iminsi 180 birivuga ko umunsi umwe yaje kwigira inama ategura ibirori bimara iminsi 7
biravuga ngo atekeshereza abantu ibyo kurya abaha ibyo kunywa hanyuma igihe kiza kugera ku munsi wa karindwi ngo amaze kunezeza umutima we kubera vino ngo arangije afata inkone z'umwami inkone z'umwami n'abantu babaga hafi y'umwami arangije aravuga ati mugende muzana umugore wanjye Vashiti kugira ngo mumurikire imbere y'abantu nyoboye mba murikire umugore mwiza wanjye mba murikire uburanga bwiwe biravuga ngo inkone zigeze imbere ya Vashiti imbere y'umwamikazi ziramubwira ati umwamikazi umwami aradutumye ngo mwitabe hanyuma Vashiti arangije ngo arabasuzugura arababwira ngo ntabwo nje kubwitegeko rye ubundi nari kuza nizanye ndashaka kubabwira iki nimba uri umukristo nimba uvuga kukijijwe wagakwiriye guhagarara neza mu mwanya Imana igushyizemo uko buryo igihe cyose nubwo umuntu aba ari mu mwanya arimo uyu munsi ariko yakagombye kumenya ko inyuma ye hari umusembuye iyo umuntu yitwaye nabi mu mwanya yararimo inyuma ye hagomba kuboneka umusembuye umukinnyi mu kibuga yari gukina akitwara nabi uwamwohereje mu kibuga abafite uburenganzira bwo kumuvana muri icyo kibuga hanyuma ngo Vashiti yitwara nabi asuzugura itegeko ry'umwami yanga kwitaba umwami kandi umwami yaramutumijeho bibiliya ivuga iki biravuga ngo izo nkone z'umwami ziraza zibwira umwami Asuwerusi ziramubwira ati mwami nyagasani Vashiti atubwiye ko tabashije kuza ku bwitegeko ryawe ubundi yari kuza yizanye bibiliya iravuga ngo umwami azabiranwa n'uburakari hanyuma abaza bagiye inama bati nakora iki niki nakora kugira ngo mbashe gushira ubu burakari bibiliya iravuga ngo bamugira inama baramubwira ngo n'ubundi urabizi ko abagore beza bose n'abawe wakandika inzandiko ukazohereza mu bihugu uyoboye hanyuma bakagushakira abakobwa beza cyangwa se abagore beza bakabazana ishushani bakabashyira mu nzu y'abagore hanyuma bakabahereza inkone y'umwami yo kujya bitaho igihe cyazagera bakabakunyuza imbere ukazatoranya mu ushaka ndashaka kubabwira iki umuntu ashobora kuba hari umuririmbyi akaba hari umuvugabutumwa akaba hari umukristo ariko ntakurikize iki Imana yamutumye gukora mu mwanya Imana imushyizemo iyo gitwaye nabi inyuma hari abandi benshi baba bashaka kujya muri uwo mwanya urimo dufite abantu benshi bari gusenga bashaka gukora umurimo w'uburirimbyi iyo witwaye nabi rero wakohereje muri uwo murimo yagusezerera Vashiti yitwaye nabi Esiteri yarahari aza kumusimbura bibiri ravuga ngo Esiteri imbere yitwaga Hadasa bisobanuye inyenyeri cyangwa se bisobanuye umurika Esiteri nawe atoranywa muri abo bakobwa yari afite umubereye se wabo witwa Mordekayi arangije amubwira amagambo akomeye aramubwira ngo ntuzakora ikosa ryo kuvuga ubwoko bw'iwanyu ubundi si byiza ko umuntu yisobanura ahubwo nimba ari umukristo koko nimba akorera Imana Imana yakagombye kumusobanura si ngombwa ko umuntu yitaka ibikorwa byawe nibyo bizagutaka bibiliya iravuga ngo Mordekayi yabwira Esiteri aramubwira ngo ntuzakora ikosa ryo kuvuga ubwoko bw'iwanyu uzagenda uceceke utuze ariko ukurikize ntuzashingure imbago basogukuruza bashinze uzakurikiza amabwiriza twaguhaye uzakomeza ugendere mu gakiza nubwo ugiye ahantu hatari iwanyu iyo umuntu ari ahantu hatari iwabo igihe cyose ntabwo ibyo akeneye byose ariko abibona Esiteri aragenda akomeza yubaha Imana bibiri avuga ngo ageze muri abo bakobwa mu nzu y'abagore inkone y'umwami ngo iramukunda cyane iravuga ngo n'ukuri hano kubwa misi y'umwami ubundi mba ngufashe nanjye nkakugira umugore arangije ngo amurobanura mu bandi amushyira mu cyumba cye amushakira ibyo kurya amushakira ibyo kwambara amushakira amavuta yo kwisiga ibintu byose by'abagore bagomba gukenera akabimuhereza igihe kiza kugera rero nihute cyane umukobwa Esiteri bakajya bamuseka bakamubwira ati se shaho rero kudasirimuka ubu urabona umuntu umeze gutyo umwami yazangushima abasubiza ijambo ryiza arababwira ngo sinakora ikosa ryo kureka Imana yanjye uko nahamagawe kera ni nako ngomba kuguma none uko narindi ngihamagarwa niko ngomba kumera hari abantu bagira mu bisubizo bagatakaza umwimerere wabo bagatangira kugenda basirimuka bibiliya iravuga ngo uko Imana yari iri kera na n'uyu munsi ni kwiri hari abantu bagenda rero bamaze gusohora mu mugisha wabo bagatangira kugenda batandukana n'imyizerere bagatangira kugenda batandukana n'umuco wo mu Kristo Esiteri aravuga ngo nzakomeza mbo mu Kristo nkuko nahamagawe nkuko natangira urugendo rwo gukizwa ngomba gukomeza gukizwa nubwo ngiye mu banyamahanga ngiye mu bantu tutari tuziranye ariko ntabwo Imana yanjye sirimurwa n'ahantu igeze uko yari iri kera na n'uyu munsi ni kwiri igihe kiza kugera umwami yabahamagazaga mu izina umukobwa bahamagaraga yaragendaga karari bwama kararana n'umwami hanyuma umwami atamushima mu gitondo kamusezerera agajya mu kindi cyumba cyari gihari cy'abagore nanone kandi hanyuma igihe kiza kugera Esiteri nawe arahamagarwa ahamagarwa nk'umuntu wari ufite agaciro gakeya ko yari umunyagano yari ahantu hatari iwabo nta gaciro yari afite nta babyeyi yari afite ariko yari afite Imana muri we ndashaka kubabwira iki rero umuntu wese ufite Imana muri we ntabwo akwiriye kugira ubwoba
ntabwo akwiriye gutinya ibyagezemo nubwo urugamba warugiramo ukabona rurakomeye ariko ikimana yavuze igiherekeresha imirimo n'ibitangaza ndashaka kubabwira ngo ibyo twarenze byari bikomeye ntabwo dukwiriye guterwa ubwoba n'ibyo tugezemo none nimba umuntu yarabonye imbaraga zimucisha hari hakomeye yakwiriye kugira icyizere cy'uko ntahasigaye Imana izahamutambutse ese teraravuga ngo Imana yanshyize muri uyu mubare w'abakobwa bagomba kuza hano bakaze bwami yari ifite umugambi ukomeye ku buzima bwanjye ndashaka kukubwira ngo Imana yakurinze ukageza uyu munsi yari ifite umugambi ukomeye ku buzima bwawe mbibutse ko umugambi w'Imana ni ndakumirwa ku buzima bw'umuntu Imana ihabwe icyubahiro ntabwo ibiturwanya bizabura ariko Uwiteka azajya dukiza muri byose igihe kiza kugera Esteri ahamagazwa mu izina yitaba umwami ageze imbere y'umwami umwami amwitegereje Bibiliya iravuga ngo umwami ngo abone afite uburanga budasanzwe turi ku ijambo rivuga ngo Imana ikurikirana ubuzima bw'umukiranutsi umwami Asuwerusi yitegereje Esteri ngo abone afite uburanga budasanzwe ngo arangije aramukunda arangije aramwishimira Bibiliya iravuga ngo amurutisha abandi bakobwa bose arangije ngo afate ikamba ry'ibwamikazi arangije ararimwambika ndashaka kukubwira ngo nawe Imana ikurutisha abandi hari igihe umuntu abaho mu buzima abantu bamusuzugura abantu bamutesha agaciro abantu bavuga ngo ntacyazigezaho abantu bavuga ngo azahora ku rwego rwo hasi ariko ndashaka kubabwira ngo kimwe mu bimenyetso bigaragaza ko umuntu azajya hejuru nuko abanza hasi umuntu utabanje hasi ntashobora kugera ku rwego rwo hejuru Imana iduhana umugisha mu izina rya Yesu Esther aravuga ati nubwo ndi ku rwego rwo hasi ariko igihe kizagera njye hejuru niko se rikomeye kuzamuka Imana itakuzamuye tegereza uzagere ku rwego Imana izakuzamuraho kugira ngo uzabashe gusohora mu mugambi w'Imana neza Imana iduhana umugisha hanyuma Esther igihe kiza kugera amaze kuba umwamikazi bivuze ngo yari amaze kuba umusimbura wa Vashiti atangira kugendera mu kuba umuyobozi abo umwamikazi ariko amaze kugera mu bisubizo asa nk'uwibagirwa aho Imana imuvanye asa nk'utesha agaciro havuye igihe kiza kugera yibagirwa ko ari Imana imugejeje ibwami aza kugeraho aribagirwa kugeza ubwo ubwoko bwabo bwagambaniwe Esther ntiyabimenya kandi yarabaga ibwami ahubwo bimenywa na Mordekayi ari ku irembo ry'ibwami Bibiliya ivuga iki biravuga ngo igihe kiza kugera umwami akuza uwitwa Hamani amugira umutware mukuru hanyuma umwami ashyiraho itegeko aravuga ngo umuntu wese uzajya abona umugabo uwitwa Hamani agomba kuzajya muramya akamufukamira akamuhereza icyubahiro akwiriye ariko Mordekayi ngo yabona Hamani atambutse akavuga ngo sinakora ikosa ryo gupfukamira umuntu usanzwe naregeze mpfukamira Imana dufite abantu bitwa abakozi b'Imana ariko bakabangikanye Imana Mordekayi aravuga ngo sinakora ikosa ryo gupfukamira umuntu kandi naregeze mpfukamira Imana dufite abantu bita abakozi b'Imana ariko bagatera ibiraka kwa Satani munakwiriye kwerura akagaragaza ko ari umukozi w'Imana Imana iduhana umugisha hanyuma Mordekayi ngo akajya abona Esteri yaricecekeye yarageze ibwami arituriza ariko ngo Mordekayi igihe kiza kugera aza kuvumbura inama zikomeye ngo abantu bari bagambaniye umwami bashaka kuzamugirira nabi hanyuma Mordekayi aribimenya ari ku irembo ry'ibwami amaze kubimenya aburira umwami hanyuma byandikwa mu gitabo cy'ubucurabwenge ndagira ngo tuze kwihuta tufate umwanya wo gusenga Esteri aragenda agira ibwami aradamarara arituriza yibagirwa ko Imana imuvanya hakomeye hanyuma Mordekayi wari umubereye se wabo aho yabaga ku irembo ry'ibwami ngo akajya amenya amakuru y'uko abayuda bagambaniwe biturutse ku kuba Mordekayi yaranze gupfukamira umutware Hamani igihe kiza kugera Hamani ngo ararakara asanga umwami aramubwira ngo bibiri bya gatatu by'umutungo uzinjira mu isanduku y'umwami nzabitanga ariko umwami anyemerere asinya ku rwandiko duvuga ko abayuda bagomba gupfa umwami asinya urwo rwandiko rwoherezwa mu bihugu byose ko abayuda bagomba gupfa ariko uragira ngo mbibutse ijambo Imana yavuze ku mukiranutsi iraririnda ubuzima bw'umukiranutsi Imana irabukurikirana hanyuma Mordekayi amaze kumenya ko ubwoko bwabo bwagambaniwe yandika urwandiko rukomeye arwandikira Esteri aramubwira ngo nubwo bageze ibwami gatuza nubwo bageze ibwami ukicecekera ariko ndashaka kukumenyesha ko nta kizabuza abayuda gutabarwa naho wakicecekera icyo Imana yagambiriye ku buzima bwacu izagisohoza Hamani rero arangije akora ikintu gikomeye ategura umugambi mubisha wo kwica abayuda ariko ataramenya neza ko ari wo muryango umwami yashatsemo kuko Esteri yari ataragira igihe cyo kuvuga ko avuka mu bayuda
hanyuma Moridekayi amaze kumenya ko ubwoko bwabo bwagambaniwe biravuga ngo abayuda bose barabimenya ngo barizwa n'iryo tegeko umwami yasinye ko umwami asinye itegeko ryo kwica abayuda ariko ataramenya ko ari wo muryango yagize gute ari wo muryango yashatsemo bibirivuga iki biravuga ngo Moridekayi aragije yandikira Esther uru rwandiko aramubwira ngo naho wakicecekera mu gihe gisa nk'iki nta kizabuza abayuda gutabarwa hari igihe umuntu abaho mu buzima agendera mu bitekerezo by'abandi agendera mu buzima bw'abandi abandi bamufatira ibyemezo akavuga ati ni runaka n'abadahari ntago ndi buramuke ariko ndashaka kubabwira iki iyo umuntu ari mu mugambi w'Imana agomba kubaho nkawe agakora nkawe akagenda nkawe mu bitekerezo bye akagenda nkawe iyo ugendera mu byemezo by'abandi bahora baguceneje bakakubwira ngo ntibizashoboka bakakubwira ngo ntibizakunda ariko iyo bayeho nkawe ukagenda nkawe ukabaho nkawe ugatekereza nkawe Imana iragushyigikira igihe kiza kugera muri Deka aravuga ngo sinkwiriye gutekereza nka Esther ahubwo nkwiriye gutekereza nkanjye aramubwira ngo wowe Esther niwicecekera nta kizabuza abayuda gutabarwa arenzaho ijambo ryiza aramubwira ngo ariko wowe n'inzu ya so muzarimbuka Esther akimara gusomira ijambo ngo agira ubwoba arangije ngo yandika urwandiko arwandikira muri Mordekayi aramubwira ngo rero nimba ari uko bimeze sinari nzi ko amazi yarenze inkombe nimufata yitatu gatatu bivuze iki bisobanuye gutatu bwera Imana data n'umwana n'umwuka wera yarababwiye ikintu gikomeye arabwiye ati muzafata yitatu musenge nimumara gufata yitatu muzatumira Imana mutumira umwuka mutumire n'umwana hanyuma nange nzirengagiza itegeko ry'umwami muri iki gihugu kimwe amasuberusi ryari ikosa rikomeye gusanga umwami atari we wagize gute waguhamagaje hanyuma Esther atungurwa n'uko ubwoko bwabo bwagambaniwe ariko atari igihe cyo kwitaba umwami sicyo gihe cyo kujya ku mwami hanyuma Esther kandi asanga ubwoko bwabo bwagambaniwe kandi itegeko rigomba kuvuga ko nta muntu ugimbere y'umwami atamuhamagaje Imana ishimwe cyane ariko ndashimira Imana ku bantu sicyo cyari gihe ariko ku Mana cyari cyo gihe hari igihe umuntu abaho mu buzima bakavuga ngo runaka iki sicyo gihe cyo gutabarwa ariko Imana ikareba ko ari cyo gihe cyo gutabarwa ndashaka kubabwira iki hari amaboko amaze iminsi aguterushye hari amaboko y'abantu bahagutereye muri ino minsi bagenda bakudindiza bagenda bagusubiza inyuma ariko ndashaka kukubwira ngo va mu maboko y'abantu Imana iguterure mu izina rya Yesu Imana nishimwe cyane va mu maboko y'abantu Imana iguterure Imana itesha agaciro huva igaha agaciro aho kujyanye ndashaka kubabwira ngo nimukajye murebera Imana mu byo itarakora ahubwo mujye muyirebera mu byo yakoze Imana nishimwe ntabwo Imana igirira abantu itabyaye kandi abo yabyaye ntibareresha duhereze Imana icyubahiro abantu banyumvise ntabwo Imana yakora ikosa ryo kurera umwana itabyaye kandi uwo yabyaye ntabwo yamureresha abantu bafite ubwoba muri ino minsi bafite ubwoba ngo tugeze mu bihe bigoye ngo tugeze mu bihe bikomeye ndashaka kubabwira ngo umuntu wishe intare ntabwo yahura n'imbwa ngo yiruke Imana yaduhaye imbaraga zo kwica intare nimugira ubwoba n'imbwa ntabwo zizaba mukira ngo zibatere ubwoba imbaraga Imana yaduhaye zo kwica intare izaziduha twice n'imbwa Imana ishimwe cyane hanyuma Moridekayi yarangije avuga ijambo rikomeye aravuga ngo nibyo koko tugiye gusenga yitatu nibyo koko nawe ubwo zaharamagara yawe ku bwa bene wanyu usanga umwami bibiri bivuga ngo Esther arangije ngo asanga umwami Moridekayi n'abayuda bose bari gusenga amasengesho y'iminsi itatu ngo asanga umwami aramubwira ati mwami nyagasani nje hano mbizi neza ko atari cyo gihe cyo kuza hano ariko ngo umwami amaze kwitegereza Esther aramubwira ngo nubwo atari cyo gihe cyo kuza hano ariko ku mana wasanga ari cyo gihe arangije amubwira ijambo ryiza umwami abwira Esther aramubwira ngo umwami kazi urashaka ngo nkugirire nde ko niyo cyaba kimwe cya kabiri cy'igihugu nakigo Esther ngo atangira kwisetsa ndagira ngo munyumve neza iki kiganiro umwami ari kugirana na Esther Haman yari araho ngaho ariko ari mu gikari ari kujya yumviriza ikiganiro Esther ari kugirana n'umwami ngo Esther asaba umwami aramubwira ati mwami nyagasani nta kindi nje kugusaba ntabwo nje kugusaba ngo umigihugu turagifatanyije ahubwo nje kugusaba unyemerere ku munsi w'ejo nzategura inyera cyangwa se nzategura igitaramo hanyuma uzakizanamo na Haman Haman ngo kimara kubita mu gutwi atangira kwiyemera aravuga ngo nimba ngeze kuri uru rwego Esther nawe asiga yanyemera kandi ari umwamikazi ni kimwe mu bimenyetso binyemeza ko nzabica nkabarimbura binyuze ku mwamikazi ndetse no ku mwami kuri uwo mugoroba Haman arataha asanga umwami ayapito asanga umugore we Zereshi uyu mugabo Haman yari afite abajyanama benshi kandi abajyanama be benshi ntago bamugiraga inama nziza asanga umugore we Zereshi aramubwira ngo rero nungutse igitekerezo nahoze ndi kumwe n'umwami ibwami numva umwami kazi ari kuganira n'umwami atumira umwami ngo azase mu gitaramo ariko nange nzajyane n'umwami Zereshi ngo arangije aratekereza aravatira umugabo wanjye mwiza nimba ari uko bimeze muri icyo gitaramo uzajyamo
uzasaba gahanga ka Mordekayi uzuka maneke ku giti ndashaka kubabwira iki ubu dufite abantu badutanze umuntu abaho mu buzima ariko satani yaramaze kumushyira mu maboko yababisha ntabwo ari abantu bakurwanya ahubwo ni satani muri bo ariko ndashimira imana ko imana ikomeza igende dushyiraho burinzi bwayo imana yaraduhamagaye ariko iduhamagara yaramaze kudutegurira ingabo zizajya ziturinda uko buke nuko bwije duhura byinshi n'ibiturwanya ariko Imana ikagenda ducera inzira Imana igakomeza kubana natwe nimugira ubwoba Imana ikomeje kutugirira neza Imana ihagaze aho Satani yadutegeye Imana nishimwe cyane hanyuma Zeresh yari umugore wa Hamani arangije aramubwira ngo rero nimbe Esteri yatangiye kukwemera shinga igiti hano mu gikari cya mikono 50 igiti cya mikono 50 bari bavuze ni metero 50 aramubwira ngo numara gushinga icyo giti uzakizaneho igihanga cya Mordekayi tuzamumanikeho ariko ndashimira imana ko nubwo abadayimoni bagutanga imana ntabwo izemera kuguta ndashimira imana ko igenda iduhisha abadayimoni bagakabaka bakatubura ndagira ngo mbabwire ngo imana ikomeze ibahishe nubwo abadayimoni bahagurutse nubwo intambara z'abanyeshi ariko imana ikomeze guhishe kugira ngo ibigushaka ntibizakubone imana ihabwe icyubahiro hanyuma ngo iyo nama hamana arayishima ngo ashinga igiti cya mikono 50 kugira ngo baze kumanikaho Mordekayi bigeze nimugoroba ngo umwamaza kuryama Mwama Suwerusa araryama umwama buri bitotsi turi ku ijambo rivuga ngo ubuzima bw'umukiranutsi Imana irabukurikirana umwama aryamye aburi bitotsi hari ibintu bitatu by'ingenzi byakorwaga kugira ngo umwama abone ibitotsi icya mbere iyo umwami yaburaga ibitotsi bazanaga baririmbye bakamuririmbira bakazana umutwe w'ababyinyi bakabyina icya gatatu bazanaga igitabo cy'ubucurabwenge bagahereza umwami agasoma kugira ngo barebe ko umwami yabone ibitotsi igitabo cy'ubucurabwenge cyabaga ari igitabo cyanditsemo amateka y'ibwami n'ibisekuru by'ubwami uko byagiye bisimburana hanyuma hakandikwamo ibikorwa intwari zagiye zikora kuri buri ngoma hanyuma umwami Suwerusi ngo agwa ahantu handitse ngo Mordekayi aburira umwami yagambaniwe kugira ngo yicwe umwami amaze gusoma iryo jambo ahamagaza abanyagikari arababaza ngo ko mbona Mordekayi yakoze igikorwa cy'ubutware akaburira umwami yenda kwicwa niki yaba yaragororewe ngo bagenzuye basanga nta gihembo Mordekayi yahawe kuki Mordekayi yatahembwe hakiri kare ndashimira Imana burya Imana ishobora kurindiriza kuzana ibisubizo byawe kugira ngo izabizane ku munsi wo gusema wakibaza impamvu maze iminsi usenga ukabona udasubizwa Imana irindiriza kuzana ibisubizo by'umuntu kugira ngo izabizane yageze ku munsi wo gusema Mordekayi yaza gusubizwa hakiri kare yaza guhabwa ishimwe hakiri kare nta kintu umwami yari kwibuka ariko umwami yarabajije ngo uyu muntu yaba yarahawe ishimwe iki yaba yarahawe ikihe gihembo Bibiri ravuga ngo umwami ngo amaze kumenya ko Mordekayi nta gihembo yahawe ngo agira uburakari bwinshi ahamagaza abanyagikari arabaza ngo ninde waba uri mu gikari barabwira ati Hamani niho ari umutware mukuru Hamani ngo araza nk'uko umwami yaramutumijeho iyo umwami yabaga atumije ryabaga ari nk'itegeko Hamani araza hageze aza afite ubwirasi bwinshi aravuga ngo uko bigenda kose ubwo umwami anumije muri iki gitondo ashobora kuba agiye kunyohereza kuri misi ikomeye ariko ndashimira Imana ntabwo Imana ireba nk'uko abantu bareba Imana ireba kure cyane aho tutareba Imana ireba ica umuntu burya kugira ngo uzabe ukomeye nuko uzaca mu bikomeye kugira ngo uzagere ku rwego rwo kujya hejuru nuko uzaca hasi kimwe mu bimenyetso bizakureka kuzakomera uzaca mu bikomeye reka mbabwire akantu keza iyo ibiti bibiri biri mu murima umwe kimwe kikazana imbuto ikindi kikarumba inzira inoga nijya ku giti gifite imbuto igiti gifite imbuto ni ukubera iki inzira ijya inoga nuko cyaje kwimbuto mbibutse ko abagisura bose suko bakifuriza ibyiza ahubwo nuko imbuto zajeho iyo umukristo amaze gukizwa amaze kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe burya batangiye kugenda yakira imbuto zitandukanye imbuto z'umwuka wera hanyuma abadayimoni nubwo bahagurukira kumurwanya kugira ngo bamusubize inyuma ariko ndashimira Imana ko nubwo umuntu yaba ari mu bibazo bikomeye gute Imana ikurikirana ubuzima bwe nubwo iki giti cyazanye imbuto abajya gucaho imbuto bose suko bakifuriza ibyiza hari ucu rubuto agahanyura n'ishami ryawe n'ujye ubona intambara zahagurutse ari nyinshi ku buzima bwawe uzajya umenya ko uri igiti cyeze uzajya umenya ko kuri wowe hari imbuto abadayimoni bashaka guhubura ariko ndashimira Imana ko Imana igenda idushyiraho uruzitiro rwayo igiti cyaje ku imbuto yo kiri mu murima barakizitira bagashyiraho uruzitiro Imana ishimwe imugira ubwoba Imana yadushyizeho uruzitiro Esteri igihe kiza kugera yandika urundi rwandiko abwira Mordekayi aramubwira ngo burya mwasengaga yitatu nanjye nirengagije itegeko ry'umwami mara amagara yanjye ku bwa bene wacu nsanga umwami hanyuma ahantu Hamani yari aturutse ava mu gikari yaje afite ubwirasi bwinshi n'ubwiyemezi yumva ko umwami agiye kumwohereza kuri misi ikomeye ahageze umwami abaza Hamani ijambo rikomeye aramubaza ngo Hamani
niki bakorera umuntu mwami yubaha kurusha abandi ama narangije avuga ijambo rikomeye aravanga umuntu mwami akunze kurusha abandi nta kindi bamukoreretse kuzana ifarasha umwami agendaho icya kabiri bakazana umwambaro y'umwami arabirondora byose ariko abirondora yumva ko ari uzabihabwa kuko yarabizi neza ku mwama mwuba imana ihabwa icyubahiro ndashimira imana ko ari abantu umwami yubaha hanyuma igihe kiragera amaze kuvuga ibyo bintu Hamani umwami abwira Hamani ijambo rikomeye aramubwira ngo ibyo bintu byose uvuze hatabuzeho na kimwe imana nishimye genda ubikorere Mordekayi uri kwirembe ibwami umutambagize umurwa kandi ugende imbere umuririmbira uvuga ngo dore ko bazajya bagenza umwami akunze kuba ngo Hamani azabiranwa n'uburakari bwinshi aravuga ngo ni njye watinyuka gukora ibintu nk'umuntu umwami yakundaga umwami aramubwira ngo ntago nje kubikwingingira genda ubikore nk'itegeko ryanjye bibiri ivuga iki Hamani agenda arakaye ariko arangara bikora Hamani agenda hekenya amenyo ariko arangara bikora ndashimira Imana ku buzima bw'umukiranutsi Imana ibukurikirana naho urugamba rwahaguruka Imana ikurikirana ubuzima bwawe hanyuma afata Mordekayi amwambika ikanzu amushyira ku ifarashi agenda mutambagiza mbibutse ko Hamani nubwo afite umugambi wo kwica Abayuda ntabwo ari we wenyine wari buzabice yari afite abari bamushyigikiye ngo babonye umukuru wabo Hamani ari kugenda mu muhanda aririmba yasamye baramuseka bati niko byagenze bite usiga ugenda wasamye nk'umutware mukuru arahabwira ati nimuceceke nimuzi byabaye itegeko ryaturutse ibwami ndashimira Imana Imana igushyirireho itegeko ryaturutse ibwami itegeko ryaturutse ibwami nta muntu ugirirenga kuko umwami aba yategetse Yesu nategeka ku buzima bwawe akavuga ngo ugomba kubaho hari igihe abantu baduha iminsi ariko Imana ikaduha imyaka abantu bakavuga ngo ntacyo tuzigezaho Imana ikakitugezaho abantu bakavuga ngo tuzapfa turimbwa Imana ikatugira abagabo abantu bakature bakavuga ngo nta bwenge tugira ariko ejo bagasanga tubarusha ubwenge iyo uri mu mugambi w'Imana Imana ikurikirana ubuzima bwawe hanyuma aramutambagiza amugejeje imbere amugejeje mu rushushana ari kugenda mutambagiza Hamani akabwira Mordekayi ati wambabare tugasubirayo kunumva naniwe Mordekayi amubwira ati nushaka upfe itegeko ryaturutse ibwami ngo aramutambagiza aramuzenguruka hamwe atari kuri karitsiye tutagezemo naho ngezayo ndashimira Imana iyo umuntu ari mu mugambi w'Imana Imana iramukurikirana kuko atari karitsiye tutagezemo nyemerera tugende rwose kandi nuze gutera imigeri itegeko rifite aho ryaturutse Imana ishimwe itegeko ryaravuze ngo ugomba kubaho nubwo abantu bahaguruka bakakurwanya bakavuga ngo nta kintu uzigezaho ariko Imana yamaze kuvuga kuzakigeraho Imana ihabwa icyubahiro hanyuma agarutse avuye kumutambagiza mu Rwanda agira ngo nihute dusenge avuye kumutambagiza ngo aramugarura bageze ibwami ijambo rikomeye ngiye kuvuga bageze ibwami umwami yitegereza Mordekayi aramubwira ngo nubwo uvuye gutambagizwa subira ku irembo ibi bishatse kuvuga iki hari ukuntu umuntu asohora mu mugisha hari ukuntu umuntu asohora mu masezerano ye ariko bikaba ngombwa ko kandi yongera gusubira ku irembo ibi bishatse kuvuga iki iyo umuntu akunda kuvuga Imana neza iyo ibyo avuga bishize Imana imushakira ibindi iyo ubuhamya wakagombye kuvuga bushize Imana igusubiza gushaka ubundi niyo mpamvu Dawidi asukwaho amavuta y'ubwami ariko akajya mu ishyamba kuva ryari umuntu umwami wasutswe amavuta akajya mu ishyamba kwari kugira ngo asubire gushaka ubuhamya umuntu Imana ishaka gukoresha ejo hazaza irabanza ikamucisha ku masomo akabanza akiga Mordekayi nubwo yari avuye gutambagizwa umwami aramubwira ngo subira ku irembo igihe cyo kuza ibwami ntabwo cyari cyagera ndashaka kubabwira ngo mwihanganire ahantu Imana ibahishe mu gihe itaravanaho ikibatera kwihisha kandi subiremo narimvuze ngo mwihangane muguma ahantu Imana ibahishe mu gihe itari yavanaho ikibatera kwihisha bibutse akantu keza agaciro si ibyo munyuramo agaciro n'icyo uzaba cyubisohotsemo Imana nishimwe cyane umuntu ashobora guca mu bikomeye iyo bo yaravuze ngo nubwo nyura mu bigeragezo ariko nzavamo meze nk'izahabu itunganyirijwe mu ruganda komeza icyo ufite kuko kirusha agaciro kitegereje icyo utegereje gishobora kutaza ariko icyo ufite kirusha agaciro kitegereje Imana iduhana umugisha hanyuma Mordekayi arangije asubira ku irembo ariko biravuga ngo Hamani ngo azafite isoni nyinshi n'ikimwaro biravuga ngo yitwikira igitambaro mu maso afata umwenda w'igitambaro agitwikira mu maso ngo asubira iwe ababaye cyane ngo agihinguka mu rugo umugore we Zeresha aramusanga ari guseka ati shyiri ko mbona warakaye byagenze bite arabwira ati naguze ibyambaye bati ndi bikize ati uvuze ko mvuye kwasama mu muhanda ati gute ati umvuye kugenda ndirimbira wa mugarago wo ku irembo wicara ku irembo ry'ibwami umugore we aramuseka cyane arabwira ati niko umutware mukuru ni gute usigaye ugenda uririmbira abagarago amubwira ijambo ryiza aramubwira ngo ubwo utangiye gucogorera imbere ya Mordekayi ushobora kuba waramwibeshyeho niba ari uwo mu rubyaro rw'Abayuda ntabwo uzabushobora ndashimira Imana nimba uri uwo mu rubyaro rw'Abayuda
ntago badayimoni bazagushobora nimba uri umwe mu bo Yesu Kristo afite mu bana be ntago badayimoni bazagushobora amuhandurira ijambo ryiza aramubwira ngo waribeshye ndashaka utangariza abadayimoni ubabwire ko bibeshye ku buzima bwawe Imana nihabwe icyubahiro aramubwira ati waribeshye nimba uri uwo mu bwoko bw'abayuda ntago uzamushobora ahubwo uzagwa imbere ye hanyuma zeresha arangije amaze kubibwira uwo mugabo ngo Hamani agira uburakari bwisha arababara aravuga ngo nibyo koko nacogoye ubwo nacogoreye imbere ya Mordekayi batangiye kunshobora bibiri yivuga iki nute kugira ngo dusenge bibiri iravuga ngo Mordekayi hano yari ari ku irembo ntiyatatira igihango yagiranye n'Imana akomeza gukizwa dufite abantu bagera mu bikomeye bagera mu ntambara ariko bagacika intege bakavuga ngo byashoboka bite ko ibyo Imana yavuganye natwe bizasohora ndashaka kubabwira ngo ubuhamya bw'iby'Imana yakoze ejo hashize nizo mbaraga zawe zano nimba warabitse ibintu Imana yakoze ejo hashize wigira ubwoba n'ibisigaye Imana izabikora Imana iduhana umugisha mu izina rya Yesu hanyuma Hamani aragije araryama ariko aryama babaye cyane kuko yasuzuguritse imbere ya Mordekayi igihe kiza kugera gukeye bwaho umwami yitabira ya nama cyangwa se yanyera ya Esteri yari yateguye ayizama ari kumwe na Hamani Hamani mbibutse ko yari afite misiyo yo kuza kwaka igihanga cya Mordekayi muri iyo nyera y'umwami kazi Esteri kugira ngo akemanike kuri cya giti yari yasonguye akimara kugera aho ngaho Esteri ageze bwami ngo umwami aramwitegereza aramubwira ati umwami kazi urashaka iki ko niyo cyaba kimwe cya kabiri cy'igihugu ndi bukiguhe Esteri arangije aramubwira ati umwami kazi ntabwo nje kugusaba igihugu kuko turagifatanyije ahubwo icyo ngusaba ni iki aramubwira ngo dore nazanye na Hamani muri iki gitaramo cyangwa se muri iyi nyera aramubwira ngo wanyemerera ukampa gahanga kanjye n'akabene wacu umwami aramubwira ati sa gahanga uri kunsaba n'akahe ko mbona ugafite aramubwira ati ubwoko bwacu bwaragambaniwe ariko kandi bugambanirwa n'umwe mu bukunda umva neza kano kano ba ubwoko bwacu bwaragambaniwe ariko bugambanirwa n'umwe mu bakomeye bo mu gihugu cyawe ngo umwami azabiranwa n'uburakari abaza umwami kazi ati ninde watinyuka kugambanira umuryango nashatsemo ninde watinyutse gufata umwanzuro wo kumpekura ndashimira Imana hari gihe abadayimoni bajya bashaka kutwambura Imana hari gihe abadayimoni bajya bashaka kudukura mu mwanya Imana idushyizemo uyu munsi mbibutse Yohana yaravuze ngo bakundwa ubu turi abana b'Imana aravuga ngo uko tuzasa ni kurerekanwa ariko uko azazasa natwe niko tuzasa uyu munsi turi abana b'Imana nubwo hari byinshi bishaka kutuvana mu maboko y'Imana ariko ndashaka kubabwira ko Imana ntabwo yakora ikosa ryo kudutakaza ntabwo Imana yakora ikosa ryo kutureka nihuta kugira ngo tugere ku musozo Esteri ngo amaze kubwira umwami ko ubwoko bwabo bwagambaniwe umwami ngo azabiranwa n'uburakari abaza Esteri ati ninde watinyuka gukora ikosa ryo kumekura ninde wakora ikosa ryo kwica umuryango nashatsemo arangije aramubwira ati wigira ubwoko ubwo maze kumenya ko hari uwakugambaniye icyo ngusaba ni kimwe gusa nyemerera umumbwire Esteri aramubwira ati ntabwo utugambanira ariko dore n'uwo mugabo mwicaranye ho ngaho bibira vanga umwami afatwa n'uburakari arasohoka ajya gutembera mu murima umwami wakwibaza ngo agiye mu murima kugira gute yagiye muri jaride hanze kubwo uburakari bwinshi yari afite umwami agarutse avuye gutembera hanze muri jaride ngo agarutse asanga Hamani yafashe umugore we Esteri ngo ajya amujyana mu kindi cyumba ngo amupfukame imbere aramubwira ati wanyemerera ko ntakibishe ukansabira umwami imbabazi Esteri aramubwira ati waratinze waribeshye watwibeshyeho nk'abayuda watwibeshyeho nk'abantu Imana yahamagaye ndashaka kubabwira ngo nubwo hari bibarwanya byabibeshyeho kuko muri mu mugambi w'Imana iyo umuntu ari mu mugambi w'Imana nubwo imurwanya byaba byinshi Imana igenda imushyiraho protegisi Imana ikomeza kugenda imucira inzira Imana ikomeza kugenda imurinda ikimwe ngo saba no gukomeza gukiranuka kuko nukomeza gukiranuka Imana izakomeza gukurikirana ubuzima bwawe ariko nuti Imana nayo izaguta bibiri ivuga iki umwami agarutse avuye gutembera muri jaride ngo asanga Hamani yapfukamye mu maguru y'umugore we ngo arimo amusaba imbabazi umwami uburakari bumaze kumufata aramubaza ngo ni iki cyaguteye gufata icyaha ukakigereka ku kindi nari ntarakubabarira none ufashe ukoze ikosa ryo gufata umugore wanjye umupfukama mu maguru ugiye gufata icyaha ukigereke ku kindi n'icyambere sindakubabarira none ugiye gupfukama umugore wanjye mu maguru umusaba imbabazi n'ubwa mbere ntarakubabarira ako kanya umwami akivugana na Hamani ayo magambo haza inkone y'umwami yitwa Haribona ngo izitwaye igitambaro mu ntoki irangije ibwirwa umwami ijambo rikomeye iramubwira ngo uyu mugabo Hamani si ibingibi gusa yakoze si ukugambanira ubwoko bw'abayuda gusa ahubwo yafashe igiti cya mikono 50 aragisongora agishinga iwe mu gikari
yari yaje bwami afite misiyo yo kwaka igihanga cya Mordekayi ngo aze kukimanikaho ariko ndashimira Imana ubuzima bw'umukiranutsi Imana irabukurikirana muri ako kanya ngo umwami azabiranwa n'uburakare abwira iyo nkone yitwa Haribona yari inkone y'umwami ndashimira Imana ko Haribona arayibwira ngo fata icyo gitambaro uje witwaje nurangiza ukipfuke Hamani mu maso ugende umumanike kuri icyo giti muri uwo mugoroba ibyamani birarangiye ibya Hamani birarangiye ibi bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga ngo iby'abantu bagutekerezaho sibyo bizakubaho no komeza kugendera mu mugambi w'Imana abantu batekereje kuzaseba ariko nuba kumwe n'Imana ntabwo uzaseba nubana n'Imana ntabwo uzaseba nubwo abantu bakurwanya ariko nukomeza kubana n'Imana ntabwo bazakunesha Imana nihabwe icyubahiro ndashaka kubabwira ngo icyo ushaka ku Mana kiba gipfunyitse mucyo yo igushakaho nta nzira y'ubusamo ihari ku mugisha w'Imana gahundi hari n'uguca mu bikomeye ariko ukazabukomeye kandi cyo wabonesheje amasengesho ubukwiriye kukirindisha amasengesho Esteri yageze ibwami yarasenze ariko ageze yasa nk'uwirengagiza asa nk'uwibagirwa havuye hari ukuntu umuntu asohora mu mugisha ariko akibagirwa ko yarari kujya mu rugendo rujya mu ijuru umugisha asohoyemo ukamukura mu mwanya wa ruri yararimo nzatura umusozo ngo dusenge ibya Hamani birangiye muri uwo mugoroba Hamani amaze kumanikwa ku giti Esteri avuga ijambo rikomeye aribwira umwami aramubwira ngo ni byiza koko uwatugenzaga arapfuye ariko wibuke ko hari inzandiko wari waranditse kandi bamaze kuzimanika zivuga ko abayuda bose bagomba gupfa abwira umwami ijambo rikomeye aramubwira ngo andika urundi rwandiko rwa kabiri ruvuguruza urwo wari waranditse mbere ruvuga ko abayuda bagomba gupfa ndashaka kubabwira iki ukuboko kwasinye ni nako gusinywa uwari waravuze ko abayuda bagomba gupfa niwe watanze itegeko ravuga ngo abayuda bagomba kubaho izi nzandiko zari zaramanitswe zivuga ngo abayuda bagomba gupfa umwami atanga itegeko ravanga izo zandiko zigomba kumanurwa hanyuma abayuda bakaba aribo bagira ububasha kubanzi ba twari turi ku ijambo rivuga ngo ubuzima bw'umukiranutsi ubuzima bw'umuntu wakiranutse Imana irabukurikirana dusatira umusozo ngo dusenge nimba koko uri mu mugambi w'Imana ko bumva kuri umukristo uvuga kukijijwe urasabwa gukiranuka urasabwa gukomeza kugendera mu murongo w'Imana neza dufite abantu bagiye bavuga ngo bakorera Imana ariko bakayibangikanye umuntu akaba ari umukozi w'Imana ariko atera ibiraka kwa Satani budufite abatera ibiraka kwa Satani benshi ariko Imana irashaka ko nimba umuntu ari umukristo nimba umuntu avuga ko akijijwe umuntu agomba kwerura akagaragaza uwo ari we hanyuma reka dusoze dusenga kugira ngo umwuka wera aherekeze iri jambo ry'Imana kugira ngo rikomeze rigire umumaro ukomeye mu mitima yacu twatangiye dusenga ni byiza kandi ko dusoza dusenga kugira ngo Imana ikomeze dushyigikire. Imana turagushimiye. Tugushimiye ku mwanya mwiza waduhaye wo kwiga ku ijambo ryawe. Yari ifite intego ivuga ngo ubuzima bw'umukiranutsi Imana irabukurikirana. Nsengeye umuntu wese wumvise cyangwa se wumvira ijambo kugira ngo rimubere inkomezi, rikomeze rimukomeze mu buzima bwa buri munsi ndetse akomeze kwiga kubana n'Imana, akomeze kugendera mu buzima bwiza bwo gukiranuka. Kugira ngo Imana ikomeze mushyigikire Imana imukomereze amaboko kugira ngo azabashe kugera ku rwego Imana imushakaho atishwe n'ibyaha icyo tugusabye no kugira ngo iri jambo rikomeze mu mitima ya buri muntu wese ubashe kuryumva kugira ngo rizabashe kutugeza iwawe mu ijuru turagushimiye rero uduhe gukomeza kugendera mu nzira yawe de gukomeza kugenda gukiranuka nk'uko Esteri yakiranutse muri Mordekayi agakiranuka ubuzima bwabo ukabukurikirana nubwo bari bageze mu bikomeye bakomeje kubana nabo natwe tukomeze kubana natwe tubisabye Imana mu izina rya Kristo Yesu amen Imana iduhana umugisha murakoze cyane turabashimiye